Wewe. Puh! Naguhombye mbere, ikibabaje nuko mpombye habiri. Arakangiye guca agapera. Byabaye ya mama we. Bayi. Ay ay ay. Bayi. Ariko aba bana ni abagome. Mvariza ndoka imbere. Urekotse hoze tuhoze iki? Aya mapera bayagize gutya atari ukubera wowe. Ndebera ni ukuri. Ndebera. Ibishyimbo barakandagiye ye baba we. Bayi, ariko uranze wigize umutsiri muri Kenya, urandagaye, uragiye. Ake abasaza b'iki musigaye mwifata. Pfupira genda. Birangasi muzi aka kanya ubaye. Ariko ma aya mapera aba bana bayononye utari kureba. Bayononye. Bayononye utari kureba. Ndi inyoni isi cyo kuyonona. Ariko gutsaza ni ukonyagwa. Ariko bareka. Kandi ni bamwe ngo banyagatutsi. Bariya abana ba nyiragatutsi bakomeje kunyandagariza igiti. Bakomeje kunyononera, ari wowe ubigizemo uruhare. So bazana mu ruhare sindi gitifu. Nimureba ni imipira. Kureba ni imipira si ni simani. Kanyama. Nganyamo sino ni force. Undushije umujinya. Nkurushije umuzinya sana rwati. Nanjye nari umutsore, nanjye nari umutsore Nyine cyane. ubu umaze gusaza. Sha uzabyare, uzabyare. Nzabyara. Hajya ngo amaze kugwira, ngo amaze kubyimba, ngo amaze kubyimba. Nzazana ipensi nyakande. Dore ngo kirareba, kiri mu myaka mibi. Hajya ngo uri mu bugimbi. Etu, uri mu bwangavu, njye sinari meze nkawe, ngana nkawe, umeze nka nyoko. Udadi mu bwangavu mute. Udadi mu bwangavu. Naguturika. Ndakuvuma, ndakuvuma. Uramvuma sindi ikivumbi. Uzapfa uguye ku giti. Dugumbu, dugumbu. Urakoreshwa ku nzotsi. Uri kunjica nk'ihene njyewe. Wowe, wowe. Puh! Naguhombye mbere, ikibabaje nuko mpombye habiri. Utwo narindi gucungiraho udupera rwanjye natwo dushyizemo. Kiriya cyo nagihombye kera. Umunsi nyoko atwite inda yo kukubyara, yakubyara ugaseka abandi barira, wa mudabanzi we.